Watubabariye koko, watubabariye, tubabarire. Ziba! Igihe gitoya ngo tukwishyure. Navuze ngo ziba. Tubabarire. Nabahaye umwanya uhagije. Igihe gitoya ngo tukwishyure, watubabariye koko, watubabariye, watubabariye koko. Ziba! Watubabariye kwa buri gihe gito ngo tukwishyure. Ziba! Tubabarire. Amezi 5 niyo nakubabarira. Ese ubwo watubabariye koko, ntabwo amezi make ngo tukwishyure. Mbabazi wanjye, nta mbabazi. Si ubwo watubabariye? Nta mbabazi. Tubabarire. Narategereje, nabahaye igihe gihagije. Si ubwo watubabariye? Nta mwanya mufite mu nzu yanjye. Nta mwanya mufite mu nzu yanjye. Si ubwo watubabariye? Nta mbabazi, toka kikwagiye gusa. Mva mukobwa, ntumvire mu nzu nta na rimwe. Si watubabariye? Tubabarire ni ukuri. Shokoshera, shokoshera, genda, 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 navuze ngo mvira, mvira mu nzu cyangwa bakubita. Haba. Fasha mukuru wawe mushokoshera mujye kuri. Watubabariye koko. Aha ngaha ntabwo ari mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye. Navuze ngo hasi mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye koko. Ziba! Ntabwo byumvikana. Ntabwo byumvikana gute? Dore icya mbere cyo, aba bana mama wabo bapfuye ejo bundi. None ko bapfuye mu ntaragera ari kuzimu. Niwe wa mbere usa upfuye. Bagenda bazungazunga muzunga abagore. Donata, Donata, ariko izi mfubyi umuntu aza kwishyuza zikabana urugi. Naho. Bito cyane, ni byiza, ni byiza. Ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane, ukwa gatanu. Ese ko mbona warakaye, kuza ubwira abantu neza byagutwara iki utari kudutera ubwoba? Nyine nkeneye amafaranga y'inzu. Ukeneye amafaranga y'inzu, ntabwo araboneka, turimo turayashaka, ni ukuri pe. Wa mukobwa we, ibyo uvuga urabizi neza? Ndabizi neza. Nkeneye amafaranga y'inzu. Nyine turi kuyashaka. Oya, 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 nta kintu na kimwe nkeneye kumva. Ese wagiye utuza ukumva? Ntuzi iki? Umuntu. Ntuzi iki? Ngewe nkeneye amafaranga y'inzu yanjye, niba atari ibyo. Turabizi ko inzu ari iyawe. Nyine nkeneye amafaranga yanjye, nta kindi. Turi kuyashaka. Oya, ntabwo mbyumva wa gikobwa cy'igisazi. None si ubwo uragira ngo ugenze mu gihe tutarayabona bwadusohora? Nkeneye amafaranga yanjye. Si ubwo tubabarire. Nta mbabazi, naherekera mbabwira nabaha ukwezi kwa ikindi. Ibyo nakubwiye se ntiwabyanze? Niba nanze kubahiriza ibyo nakubwiye, shh. Murumva ngo iki? Nkeneye amafaranga yanjye. Ukeneye amafaranga ariko ntabwo turayabona, ndabyumva. Reka nkwereke rero, ndaba umukobwa mwiza kandi na karumuna kane narabikabwiye, usibye ko narakihore kuko nabonye katageze imyaka y'ubukure, ariko nawe uri umukobwa mukuru, reka nawe ubu ngubu warongora ubwo ashinzwe mwese uzakomeza kwirirwa wirukanka mu mazu ya rubanda, waretse tugawanyirizamo. Wapi, duhanyirizamo ibiki? Ibisaza by'iki gihe muba mwaranduye, mufite sida, mufite imitezi, birwara ruhaga impande, ubwo se turyamanye? Oya, reka mbivuge undebe, se mwagiye mwiyubahisha? Wa mukobwa we, wakitonze iminota 30 nkabongera ko ayandi mezi 2 ukaba mu Oya. nzu wisanzuye, kuko ibyo birakunaniye. Tuzagushakira amafaranga yawe tuyaguhe. Oya, ibyo ntibishoboka. Préavis se zibaho? Préavis? Umaze amezi 5 mu nzu, ndaguha préavis y'iki? Rero rindira tuyabone tuyaguhereze. Wa mukobwa we, waretse wikibona kuki mugore ubuzima koko, waretse. Oya, ntabwo byakunda. Waretse, ceka mbanze mvuga, waretse, dore umukobwa mwiza w'ikimero. Oya. Sibyo, waretse tukagira ibyo twikorera. Ntabwo byakunda. Ntabwo ushobora. Ntabwo byakunda. Uzi n'ikindi? Ntacyo nzi. Uzi n'ikindi? Ntacyo nzi. Watubabariye. Ziba. Si ubu yatubabariye ko. Si ubu yatubabariye ko. Watubabariye koko, watubabariye. Tubabarire. Ziba. Igihe gitoya ngo tukwishyure. Navuze ngo ziba. Tubabarire. Nabahaye umwanya uhagije. Igihe gitoya ngo tukwishyure, watubabariye koko. Si ubu watubabariye. Watubabariye koko, watubabariye ko wabura igihe gito ngo tukwishyure. Ziba. Tubabarire. Amezi 5 niyo nakubabarira. Ese ubwo watubabariye koko, ntabwo amezi make ngo tukwishyure. Nta mbabazi wanjye y'umukobwa, nta mbabazi. Si ubwo watubabariye. Nta mbabazi. Tubabarire. Narategereje, nabahaye igihe gihagije. Turabyumva pe. None ako habura igihe gito ngo tukwishyure. Nagusabye ngo mu gihe udashoboye kunkemura ikibazo cy'umubiri. Oya pe. Si ubwo watubabariye ko. Nta mwanya mufite mu nzu yanjye. Nta mwanya mufite mu nzu yanjye. Si ubwo watubabariye. Nta mbabazi toka. Kikoje gusa. Ngo mukobwa mundire mu nzu nta na rimwe. Si watubabariye. Tubabarire ni ukuri. Tubabarire. Barize. Babarize. Kuri tubabarira buri gihe gito. Igihe gito. Igihe gito byarangiye, igihe udashoboye kunkemura ikibazo mu gihe nanjye nabakemura ikibazo. Nabarinze imbeho. Niyo ntacyo mara shogoshora umvire mu rugo. Oya, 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 oya. Oya, oya wa mukobwa we. Nta mbabazi, nakwinginze, nagusabye ngo niba amatama masa ntasabira Ese ubwo igisigara. watubabariye ko habura iminsi mike ngo tukwishyure. Amezi 5 arahagije. Ikindi kandi akaboko kadatanga ntigakwiye no kwakira. Ni inshuro zingahe ngusabye ngo nkemurire ikibazo, nkemurire ikibazo. Byarangiye rero mvira mu rugo ushoboshe ugende. Si ubwo watubabariye. Genda. Turi bujye ko. Azinga, azinga. Watubabariye ko Zinga. bujye hehe. Watubabariye ko. Iki gikorwa ni igisazira biraza kurangirana nagukubise. Zinga mvira aha ngaha. Zinga se nyine. Si ubwo watubabariye. Zinga. Zinga. Watubabariye ko. Navuga ngo mvira. Si ubwo urabona turi bujye ko watubabariye ko. Baride. Ubwo watubabariye. Oya, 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 oya. Navuze ngo oya. Navuze ngo oya. Navuze ngo oya. Shogoshera. Shogoshera genda. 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 Navuze ngo mbira cyangwa bakubita. Fasha mukuru mushogoshera mujye Watubabariye ko. Aha ngaha ntabwo ari mu kigo cy'imfubyi. Navuze ngo asi mu kigo cy'imfubyi. Watubabariye ko. Ziba. Harabura igihe gito ngo tukwishyure, watubabariye ko. Gatanu n'iminsi nta mwanya mfite wo gutegereza, nimumvire mu mazu. Si ubwo watubabariye ko kurabona turajya he. Watubabariye. Uzi ko ababyeyi bacu bapfuye ejo bundi. Niba shake bapfe. Abanyine bapfuye bonyine se. Watubabariye. Nta mbabazi. Ah. Watubabariye ko. Erega niwe wizize. Nta mwanya mfite, nimumvire mu rugo. Si ubwo watubabariye ko. Wa mukobwa we uri mubi. Mumvire mu rugo se nyine. Si ubwo watubabariye ko. Mba mwa mukobwa mwe bw'ubwana bw'ubugoryi budatekereza cyane cyane aka ngaka wagira ngo ariko undi ku ishuri bakwigisha iki? Bakwigisha ikira? Kuko atavuga se? Kuko atavuga? Egera hino ngukure amatwi. Egera hino ngukure amatwi. Egera hino. Egera hino ngukure amatwi. We wambabariye. Mubabarire, mubabarire. Yesu. Watubabariye ko kurabona turi bujye. Niba mudashoboye kunyishyura amezi 5 cyangwa mukore kubyo muretse wumve. Niba mudashoboye kunyishyura amezi 5 cyangwa ngo mukore kubyo nakubwiye. None se ubu kubona ko ababyeyi bacu bapfuye ejo bundi, urabona amafaranga turi buyakure he? Kora ibyo nakubwiye. Oya ntabwo byashoboka pe. Niba bitashoboka rero ibyo nasezeranyije mama wanjye ntabwo nabirengaho. Hambira ugende wa mukobwa we, namaze gufata icyemezo. Nta myanda, nta bwambagara. Tubabarira nawe. Ibintu ntabwo byumvikana. Ntabwo byumvikana gute? Dore icya mbere cyo, aba bana mama wabo bapfuye ejo bundi. None ko bapfuye? Ntaragera n'ikuzimu. Niwe wa mbere usupfuye, duhora dupfusha. Wasanga ari nabo bamwishe. Umva icya kabiri, aba bana no ku ishuri ni umushinga ubishyura, si umushinga ubishyurira rwose. None se ngenda ruferina? Amezi mama wawe yishyuye yararangiye. Ntabwo nyandiko nyokwanya yasize igaragaza ko yishyuye. Ubwo wasanga bakurimo ideni ringana gute? Ugira ngo ni rike? Nangahe? Ukwezi kwa mbere tuzakwishyura. Ntungate se sha, waje ukampa akabyizi mu murima ko byagenda neza tugahwanyiriza akanga ukwa kabiri, waje ukampa akabyizi ukwa gatatu, waje ukampa akabyizi, barabyanga. Nta kindi nari gukora rero. Ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu arahagije, nibagende bambere mu rugo. Uri kubahora ndakizi. Ni ikihe? Wa mudamu wakodeshaga mu mbere, icyo wamwirukana tukizi, samuteye inda akagenda atwita ukanamwirukana. None ibyo bivuze iki? Ubu nawe abana ushaka kuzabahohotera. Ezekiyeli, reka nkubwize ukuri, ibyo ngibyo uri gutekereza siko biri. Icyo nshaka no kubambwira mu rugo amazu. Oya oya, wa mwana we. Ahubwo ngere nje no kureba ko babonye n'icyo kurya ahubwo. Cyo kurya? Ahubwo si ubu bariye. Byahehe, byaza duterera hejuru ibintu by'inzara bisohora. Urimo urabatera hejuru n'inzara yose, ubu se barerekeza hehe? Ndakubwira ngo nta mwanya, ntibahambire. Jove, tumva twumvikane. Ujya gushaka aho muhobagera. Ngwino hano twumvikane. Twumvikane iki? Twumvikane iki? Twumvikane iki? Amezi 5 30,000, 30, 30. Bakurimo amezi angahe? Amezi 5 ku 30, 30. Mbona nafata amezi 5. 30, 30. 150 bazabyishyura ryari? Bazabyishyura ryari izi nzara? Tuzabyishyura. Umva, niba udakura amaboko mu mufuka ngo umuntu nabasaba akabyize mu gatange, mba mwoga Kigali ntimuzayiba.